How are you? Hope you guys are doing well. I'm fine too. How are you, Tifa? Umva guys, ego kumana rimeze neza se. Ndashaka rero ubu bwo Shemusa agiye. Sinabasuye, simwanyakiriye, simaze. Ngaho mureke dukorera akantu Shemusa. Dukora iki? Tumutunguze. Tumubeshye iki se? Tugiye ku muhanda se? Eh. Reka tumutunguze. Guys, nasuye Shemusa. None Shemusa murabizi ko maze igihe tutamenya gukora prank. None nawe namukora prank turi babiri twenyine ngo yumve ko ibintu nyine bigoye. So mureke mbabwire nyine namusuye. Uyu nifashishije murumuna we. Kamureke ngiye tujye kubigenza. Mu gihe akiri ku muhanda ngiye kwigira umusazi. Ugiye gusara? Ngiye gusara ati ariko nawe ndashaka nimba ngiye gusara ubikine neza, usavuga ati: "Mana we, video nisubaye iki?" Nyine usare, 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 ujye ubwira Shemusa: "Shemusa, bigenze bite?" Nawe ndabizi azajya kubaza uze Tifa ko umusizi hano ari muzima, bimeze bite? Nyine nawe mubwiye ati nanjye ufite Imana we, ntabwo mbizi we, duhamagara ambulance se. Nyine njye mbakubita mbirukankane. Gukubita se nabyo biraza. Nyine ntabwo mubabaza. Umva nyine Shemusa namusuye, maze umwanya munini narambiwe, nabuze ikintu mukora. Nyine aritonda murabizi, ariko naje mubwira ko umutwe uri kundya. Imana ari gushangusha mu mutwe uri kundya, maze igihe numva ntameze neza, nimba ari ibikira nyweye, nimba ari supago. Ukaguru kandi. Ukagura isijya mu mutwe. Okay, dukomeze. Aho hantu bahakata, niwe uri buhakate game kandi sinshaka ibintu byo gukata. Okay, so guys, rero urumva nyine ndamubeshya yuko nyine ugiye arahagera akiza njye natashaka ko nyine ndigira umumana, njye ndigira Urigira umusazi. Umusazi nyine umwereke ko wasaze. Mani nyamusazi bya nyabyo tute ndatandukora kadukore, nta tunete mfite kugira ngo naza kutwicara ahita mfana antubuze. Urumva? Ese saraho turebe gakeya? Eh? Saraho turebe gakeya. Akaze ndebe uretse gato nkimubona. Asa. Nze ndebe, nze ukuntu agiye gusara nyine ndatanze amubwire sigama ya idiya. Shemu. Ima nyine uri Shemusa nayo. Uvuye he? Eh, mutuka ahubwo. Uvuye he? Uvuye he? Wagiye? Ehe, ko wansize ni gute nyine usura ukansiga? Wari uvuye he? Eh, uvuye iswa. Usare nyine tumwereke ko Njye nigira gutya ngo: "Are you okay?" Nyine ngiye gukina ngita mvuga iki n'iki Nigeria. Nyine tamuga nyine aksa y'aba Nigeria mtuba ati: "You are mad. You stupid girl. So somebody have visited you. You left me here by myself. You want to waste my time. Wicked girl." Mpita nangira nsare fata umusatsi nyine ujye cya nsare maze nyine nacira maze nshaka kubakubita mwese. Shemsa nongere nirize. Sibyo sibikora. Birakora. Oya, yahita afata n'amashashi yatoragure homo nuko N'amabuye afate. Nshaka kuramuteza ahubwo kameramani udufashe wihishe kuko nayi nakubona irahita amafaranga. Shemu se noneho yigize umuvumbuzi. Eh, yigize umuvumbuzi. Arabanza arebe gutya. Tatagira ngo atabanza ngo mwese ngo mani mwese ngo habaye iki mani ngo ni pura. Aratangira avuga ngo iyi ni prank, byarangiye ni prank. Ejo bundi Miki yaramuhamagaye aratubwira ngo gushashe ngo hagara ngo bisi uwo mwanya ahita yica prank yande ya Miki ngo urambeshya paka Miki ibye birapfa. Urabona ko yabaye umuvumbuzi wa jyawe danje. Yigize umuntu. Hamagara aza amaze adufungurire, araza ajya ikibazo turamutegereza aza aryama muhamagarire. Ese aratinda, aratinda ko yavuze ko rero agiye kuzana kuri hoteli, agiye kureba umu agent amuha amafaranga, umuntu agiye kuza amafaranga ntabwo bitinda. Reka tumutegereze hariya kuri salo. Tumutegere kuri salo. Muze. None se naza nibwo tujya ku muhanda cyangwa? Naza ndahita muhamagara kandi muhamagare numvana. Muhamagare wumve sibyo. Umva nyine ubwire wowe ubwo urumva naza. Eh? Ehe. Ugiye gukina ufata barakete nyine turwane, uri gusohoka, uri kurwana no gusohoka uri gusara. Wowe uri kumpeza nyine. Ufate ndi amabuye uri kumva? Ehe. Ndakuzanira rakerete. Urazana rakirete maze ubundi ehe. Noneho sasa mu gihe turi kurwana Shemusi urumva nawe araba ari kuza. Kameramani arajya kwihisha muri ya Urihisha hariya, urihisha hariya. Ariko uburyo Shemusi nafungura ntabwo aba akubona, ntabwo aba ari kukureba. Araza areba. Araza tureba nyine twebwe atugize gute, aturiho nyine ashaka kumenya ibyabaye. Nzanira rakirete mpigira. Guys rero, hey! Umva ko Shemusi yagize uwa danger, ubundi nsigaye mukora amaprank mpamvu murana cya porodinga cyane guys. Arabyica. Ni ukuvuga dukora prank akayica, ngo yewe, ngo namenye ko ngo ari prank, ngo de ngo ejo nakoresheje umukameramani w'ubufu abanyiciye ibintu. So rero noneho ngiye kubimukorera neza, Fidia wanyu Jeanne Matibori, noneho ntabwo ari bunyiri. Sirabo Ngiye twumve. Jeanne Matibori Korodina Macibiri, aya ni amazina yanjye. Ngiye kwigira umusazi. Hari umwe mwabona rero yanjye nabaye umusazi, ntabwo banyinisha nabaye umusazi, ngiye kwigira Mva mubwire umusazi. Akantu wongeramo. Remera ari turebe. Ndakanongere turebe. Kwifareba nabaye naregemera. Meze nk'umusinzi. Ndashaka kuba umusazi manuwama nk'amashashi, ariko urabona n'amashashi ndavuga mu Bino ndimi. Birahagije, upfa gutera kirete n'amabuye. Okay, noneho njyewe agiye kwinjira tumeze gutya. Reba hano, jya aho ngaha turebe, jya aho ngaha tukine turebe ko biri bwemeze. Ibanza uyibike, gira vuba vuba. Shemu, sawa Shemu, nuko ubigize ngo uri umwana mwiza, ngo uritonda, ngo navuga amagambo menshi, Fidi yagiye kuyakuvugisha wikangemo. Hasoni. Katibori. Ngo Matibori, Matibori, ngo ntabwo twagiye. Noneho ujya hariya umere nk'ufungura urugi. Uraba uri kumpeza se? Ewe, urumva wowe uraba ari urabikwaga ko yinjira basarire mu nzu nyine. Ubwo ngenda soma. Oya, wowe uzajya usohoka. Ariko ujya uvuga, urumva, kugira ngo Uvuga. Shamusi aze kumenya ko biri sérieux, ujya uvuga cyane. Fidi, urashaka iki? Ntabwo mbyumva njyewe. Fungura urugi, fungura, mufungure, mufungure. Nta soni, nta soni, nyamara muramenyera. Ndinjira, ndinjira. Uzi ko mumenyera, uzi ko mumenyera. Ndavuga ngo mufungure. Njyewe uno muryango ndawica. Nimufungure. Nakwereka. Fungura, fungura. Ndiva, ndavuga ngo fungura. Uvuye, uvuye. Fidia. Njyewe mfite mama. Oya, oya, yikize shemu, ngenda guhunda gusura. Fidia yasaze, asohotse avuga ngo uri hehe, uri hehe, uri hehe? Ndavuga ngo uzongera kirete. Yanafashe n'amazina. Humu humu nuku nuku apuwa, humu humu nuku nuku apuwa. Fidia wakise. Niba mwana ari sérieux we. Ese! Fidia agabanya ubusazi. Mani bigenza gute? Nawe ushaka iki? Urashaka iki wowe? Mvaho, mvaho. Bigenza gute? Mvaho. Ego Fidia, ndabizi. Asohotse akazana kirete, aravuga ngo uri hehe, uri hehe? Yo kubona umwana. Oya, ushaka kurwanya se? Oya, ashaka kurwanya, ushaka kurwanya, nakwisha njyewe. Ntukamenyere, ntukamenyere. Ah! Homo homo nugu nugu apuwa. Bigenze gute? Mwe muri salo arasara. Turi kumwe muri salo. Arasohoka. Yo kubona ngo umuntu ngo dufungure, dufungure. Icyo narafunguye. Ngo dufungure, dufungure. Azana amarakirete ngo Shemisa ari he, Shemisa ari he? Ariko umwana arasara tu. Mbese se yagiye hehe? Mbaza mufata. Shemusa, ni gute ngusura ukanga? Njyewe nasanga nyine mugasiga mu nzu njyenyine. Njyewe nabuze umwanya batamu ndabuze. Urashye, urashye, wowe muranzi bebe, muranzi wowe, wowe uranzi, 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 uranzi. Cyangwa umwana agasara we. Uranzi. Imana urabona yasa. Shemu. Mfungure, mfungure, fungura, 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 jya kunganiriza, Ushaka kujya jya kunganiriza shabuja. Taha iwanyu ahubwo bagusohore shobuze umunota utereke. Ah, Sohoka. ah, fungura, shabuja niwe nshaka, Uretse mbanze Fungura. bahamagara abantu bazamu shabuja niwe nshaka, shabuja niwe nasuye. Cyangwa yajyamuye ibintu. Kiraje, kiraje. Gikikije. Icyo. Sha. Arahari. Yajya afatwa n'amashitani. Kiraje, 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 ndananiwe. Shemu wanyambiye. Ni byiza. Chakamana. Amazi. Amazi. Yazanye. Yazanye amazi. Njyane kugira ngo uture ntuture. Kugira ngo usane ntuture. Amazi. Amazi. Shemusa. Shemusa. Uranzi. Ndakurwanya. Kuki umuzanye gutyo? Unanuka neza. Unanuka. Shemusa! Amazi. Mwana wari, mwana wari, mwana wari. Wibeshe, wibeshe, wibeshe. Wibeshe. Mwana wari. Shemu wibeshe. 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 Ndabona ibintu byose biri hano njyewe. Mwe muranzi. Amazi. Yashotse ayazanye. Mamazi. Ah! Ah! Mamazi. Mamazi. Mama. Wesha! Wesha! Wesha. Wahamagaye Etienne akaza akamutwara. Etienne ntawe uhari. Basi yareba umuhungu ari ku muhanda. Etienne! Etienne! Turu turu turu! Turu turu turu! Umuntu yasaze shema. Akayegeye bahamagaye Etienne atamutwara. Uragiye! Garuka! Mufate nawe. Garuka hano! Wabarutse. Garuka hano! Mubwire garuka! Wagarutse. Shemuza arakaza ndapfa! Ndapfa! Shemuza we! Wagarutse hano. Garuka! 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 Agiye! Ndicara ntabwo mpava! Ntabwo mpava garuka! Garuka! Ntabwo nzi. Garuka! Shemusa wagarutse. Ndicara, ndicara, ntabwo mpava, nta kintu kimwe mwantwara. Mwe muranyica, mushaka kunyica, hoya mushaka kunyica, murashaka kunyica. Ati mbonye umusore hano agiye kungeraho ngiye kumuhamagaza. Ngwino, ngwino. Latifa, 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 itaba, zana mukuru wawe hano. Muhamagaze hano. Shemusa. Wi. Ngwino hano. Nani umuhungu wese uri kubona arimo aratinya. Ngwino hano. Aramusora amujyana he? Ngwino. Amujyane kuri moto. Kuri moto umuntu wasaze gutya yumva yajya kuri moto. None turamukorera iki? Ngwino hano. Ngwino hano Shemusa. Ngwino fi. Ni Shemusa nshaka, niwe nshaka. Wambwiye password se yawe. Password nawe. Wambwiye password. Shemusa, Shemusa, ngwino hano. Ah, icara hano, icara hano, icara hano, icara hano Shemusa. Shemusa nicare. Shemusa wirwaza yubu. Shemusa, ngwino hano. Cyangwa bakumvishije. Basi. Nywa amazi, urashonje. Nywa amazi, urashonje. Ah. Ah. Wewe. Fata. Fata nawe. Ngenda ndashaka. Nta muntu n'umwe mu nzu. Harimo abana kandi barakora. Shema. Kuki musura Rose? Hamagara basi Samiri kuri telefone aza ngo dufashe. Umaze iminota ingahe hirya no hano? Garuka hano, ntacyo ngutwara. Uri inshuti yanjye, ndagukora. Uri inshuti yanjye, ujye unsura nawe, ujye unsura, ntunsure. Ah! Cyangwa ufatwa n'amajini. Nyambira, nyambira. Yambira, yambira. Ndazo, nyambira. Uno mukobwa. Yari prank wa gicucu. Man, ibyanjye biri. Iyi yari prank. Simbikenye neza, simutera ubwoba se bwa nyawo. Nawe wana, oh yes, so isoma man yagize nk'umusazi. Afite uri umwana mubi. Mwana we, uyabarengeje mu marengeje, oya shemo, nyine yari kuranga. Uswa yifashe ukigira nk'umusazi. Ii, bikoze neza. Ugize ubwoba, basi mbabarira. Ese wari uhamagaye ndi? Basi mubwiye umuntu wahamagaye asubire. Ii? Abakubite mwembi. Oya, basi rero kuko shemo, basi mbabarira shemo. Ahubwo profile yawe urebe neza, urebe ko atamusazi, wambaye inkweto zisohoka. Mana we, ejo nawe siko nagusubira n'iminota 40 kandi isanani namara ngo nahe. Basi. Basi mbabarira. Dore kamera. Ntabwo mubona, ntabwo mubona kurebayo, ntabwo mubona. Simbizi, sinzi yabo. Wowe usanzwe uri umusazi. Umwana mwiza n'umusazi no mu buzima busanzwe. Vugisha ukuri. Ndamuza noneho afite ukuntu yisetsa, yisekeje, yisetsa ukagira ntabwo byamufasha. Yagiraga ngo yanyisekeshweho, tubone ko ari burage, akabona ntabwo ndi guseka, yasekaga akabona ntabwo ndi guseka, akagusekera akabona nturi guseka nyine. Shemo, nyine mva nkubwire, twaba tumaze igihe Kunkoraho. Nyine tumaze igihe dukora prank zikanga, ukazica, ukavuga ngo ni prank nyine, kuko naba nafashe umukameramani w'igicucu akajya inyuma. Noneho rero nyine uyu nguyu niwe watubwiye nyine ngo Fibi, isoko utaha. Basi mbabaye. Nawe uhita umanuka ujya kwa mama, isoko utaha. Wese kubigize kandi prank yarangiye. Yari prank, chérie. Yari prank no ese ntazi ibyo nyabwo. Wasetse. Kugisha ukuri. Babe nawe ujya amabuye, afata amabuye ukarya. Nyine nagiraga ngo ese ejo bundi ndagukore prank nawe, ejo nabwo twakoze indi rap, simaze igihe nakorera, wambabariye hasi, sibyo mushuti? Basi. Uburyo uza Mbabaye. gusarira hano. Uzi ko ndi kumva nanjye narushyemo hano mu muhogo, maze mbasabye amazi, byari ibya nyabyo nyine, ngusabye amazi mbona ari ibya nyabyo. Shema, shema, shema. Noneho ankuruye nimba ari umusatsi, nimba ari igitambaro. Se ko wajya wahita ubimenya ngo ni prank? Mbese mu buzima busanzwe gusara n'ubu ngo wasanga akiri gusara. Oya, ndi muzima. Nyine ari muri kamera. Ndi muzima. Sohoka utahe, mana. Ba aho se man, utunyuka ni wawe man, turi inshuti shaka gusa we. Fibi. We man. Ntabwo gukina nawe. Vugisha ukuri, cyangwa ugiye guhura indi prank se muri prank, ugiye kuprankinga muri indi prank, ko nzi ko utanyirukana mbese ngiye, ibyo wankoreye byose si byinshi? Sohoka utahe, nanjye simushaka hano, sohoka utahe. Kubera iki se? Ntabwo mushaka. Hano rero urwaje umutima. Amazi. Wangiriye impuhwe nyine, wakashaka Gebe, umwansabiye imbabazi, si twabipanze ko Gebe ari nawe wazanye igitekerezo cyawe? Reka da, ndarengana. Nako ni Tifa wakinga. Ni Tifa. Oya, ni telefone n'isakoshi. Yesu, wibeshye telefone. Yari isakoshi n'inkweto. Mana we. Eh, ni sérieux, ni sérieux, isakoshi n'inkweto wifata wifata. Mana, imbabaye. Igitekerezo ari icyanjye, ariko uyu niwe wabitangije byose. Nyine njye nari nzi ko asigaye ino prank yarenze cyane. Hano uhahamuye cyose. Gusa Hano nta muntu ujya uhasarira, nicyo kibazo. Nta n'umuntu uvugira hejuru gutya. Yego. Ati wazanye inkweto za Fidia n'isakoshi hagati. Hari bireka nawe Yesu. Urataha ujya heza. None se kanyirukanye? We bikore. Cyangwa Gebo, si wavanyeho kamera kagakunseka? Ah, nawe ntabwo mba. Shemu. Wihishe muri salo ya bene wanyu, sohoka. Ntabwo urabivamo se? Fata inkweto n'isakoshi, uve hano ugende. Hanze unywe amazi ashire, turakwirukanye, uva ngaho ugenda. N'ayamazi. Arakaza shemusaho. Ese kuki mwazane muri plastique? Ese wazanye ikirahure? Ikirahure iyi. Nakoze ni inkweto n'isakoshi byo wagenda. Sweetheart, basi ndaguha 10,000. Yambi. Ah, mfite inshuti ikunda amafaranga, mwihangane, mfite inshuti ikunda amafaranga. Oya, Frida, mukorere iki muri ubu buzima ko? Umukorere iki? Nyine mbabarira. Uzi ko asaze agasaba bya nyabyo. Ndaguha ruzi ese se numvaga nasa zasobonaga nasa. Banza ubi 10,000. Wenda akura he none? Utanga ruswa n'uyirya barafungwa bose. Ntabwo iyo ari ruswa, niyo kungurira agafanta ko kugira ngo Ese ko utavugisha kuko ariyo asakuje cyane se kukurusha? Se ugeze uvuga wese avuga ngo bahamagaye Buriya niba uzi gusakuza no kuba umutima uri kukurya, njyewe uzi ukuntu umutima uri kudunda. Ugakora n'abana yabarwaye. Mereza ibihumbi. Nyine yari ari guhamagara n'umuntu n'abantu hari hanze y'igipangu bagufate, bose bakanga. Abatipe babiri bose. Babonaga wahasaze. Gusa nsazi bya nyabyo wege. Usize bya nyabyo gusa, usaba bwo kutorongera. Ni ubwa mbere nyine rero gusa unoze urabona kiri Rero hasi. barebe neza, barebe utasaze. Afide, ibintu nkoreye noneho ngewe ibintu nzagukorera ni ibitanu. Mama we! Nzakwishyura. Mama. Ngo ni prank, prank sha, nanjye nzagukorera indi prank. Basi mbabaye, byarangiye, twiyunge basi, yangiye ngende, basi ngugurire fanta, basi ngugurire cya gisitiro kinini. 10,000. Nta kibazo, basi nzayagura. Yamye nonaha. Mana we, nawe mfite ubwo se byarangiye, ubwo se byarangiye. I love you, my baby, I love you. Love you now. Yego, sure, my baby. Oh. Ku Mana yanjye, prank irangira nyine bayambiranye, iyi nituyambira ntabwo irangiye rero, agira ngo dukomeze gutya. Wamfashe ishati se nawe rero, nawe rero wagambanye uswa wakihakana umuntu. Nkoraho. Nabaza y'icyo gitekerezo. Ehe, ninde wakidevelope? Njye nakuzanira rakirete yonyine. Umbwira n'amabuye, umbwira n'amabuye. Ninde Amabuye dore ngaya mabuye. Ninde wabwiye cameraman aho yihisha? Ninde? Ninde? Ariko Tifa nawe ni umugambanyi, ngo hano yewe nazanye rakirete yonyine. Ninde wabwiye cameraman aho yihisha kugira ngo Shamusa naharebe? Nyine nabimubwiye. Ninde nyine wazanye igitekerezo cyo gusaba? Ni njyewe none ndazo igitekerezo cyo kuzana rakete, rakete bana, rakete nyamuteye ubwoba, babonaga ko ngiye kwikunda, nayo mukubise gake ku kigo. Tifa nakugurire fanta. Tifa nawe. 10 ni 5. Ubwo 10,000. 15. Nayo Tifa 5. 15 turakugeze rwose. Cyo mufite n'akaye wawe. Shamu, bayi basi. Niyo atama 10,000. Basi ngo ndayaguha kuri phone. Singa amabinga. Ngaho nyagura tugende mu nzu, tujye mu nzu nyine, ndayaguha. Tugende mu nzu nyine. Yamye. Byamereye hano. Niho byabereye. Byabereye hano kuri salo. So we, Frank azinkoze basi kugira ngo ubucuti bugaruke, shyiramo nimero. Message turayerekana. Ye baba we, shemu nani. Nari ibindi nyibonera nari. Umwana ashagiye buwase by'umuntu cyo ndamuhanga kibira kemera ndetse shemu se shemu.